ikaze ku isimbi rya Yesu TV. Muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. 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 My family, Chachi. Murakoze cyane, murakaza neza hano ku isimbi rya Yesu. My family ni my first ministry. Nkuko mwabyumvishije, turifuza yuko umuryango uba ikintu kibanze cya mbere kiba ku mutima w'umuntu, gukora umuryango. Apana ibintu byo kuvuga ngo jye sinzashaka ibintu by'urugo biri stressant, abagore bica abagabo, abagabo bica abagore, ibintu by'urugo muri iki gihe. No, nta ngoma yabuze iki gihe, kandi umuryango wahozeho, uriho, kandi uzahoraho. So byaba byiza kimwe mu ntego z'ubuzima bwawe uvuga uti ngomba kubaka umuryango. Yes, ube umuririmbyi mwiza, ube umucuranzi mwiza, ube umuhanga, ube umukozi mwiza ku kazi, ube byose waremewe, ubuhanga, ubujeni n'ibiki byose ubigereho. Yes, kuko urabishoboye, ariko ntiwibagirwe my family, my first ministry, kuko niyo ntego y'ubuzima ya mbere ikomeye kandi iryoshye. Iyo wayacivinze biba biryoshye. Iyo umuntu ari kuri cimetière apfuye, yapfuye, natwe tujya tubaherekeza, n'umunsi umwe natwe muzaduherekeza. Hari ibintu batavuga, ntabwo bavuga ngo uyu muntu ni umuhanga, yari umuhanga. Hari ibintu badatindaho babivuga, de passage, yakoraga aha n'aha, ariko baravuga ati yashakanye na kanaka, umugore we ni kanaka, umugabo we ni kanaka, babyarana abana banaba naba. The legacy ikomeye umuntu asiga ni umuryango. So igomba kuba your first ministry. Ayo mafaranga uri gushaka, ibyo bintu byose uri gushakisha, rwose ni byiza kubigeraho, ariko ntago bizaguherekeza, ntago bizajyana nawe. Bazaguhamba, bazagushyingura muri metero ebyiri nk'abandi. Serke, wenda ukora igitangaza ushyingurwe mu ihenze kubera ko wari ufite amafaranga menshi, tugushyireho indabo nyinshi kubera ko wari ufite amafaranga menshi, n'inshuti zifite amafaranga, n'imiryango ifite amafaranga. Ariko remember, bazashyiraho akantu kane, wavutse iki gihe n'iki, udese upfa igihe iki n'iki, hanyuma bavuge ngo washakanye na kanaka, mubyarana abana banaba. Icyo kintu tugihe agaciro cyane, kuko ni ikintu gikomeye. Uzasiga uyihe nkuru y'umusozi. Ntabwo ari ukuvuga ngo legacy yawe n'abana bawe, umuryango dia, umuryango. Kuko niyo waba utarabyaye mu nda, hari ubundi buryo abantu babyaramo. Hari igihe bavuga ngo yabyaye abana batatu, abarezwe mu rugo rwe, n'abana barindwi cumi na bangahe. Hari abana yadopse, hari abana yareze, hari abantu yahinduriye ubuzima, hari abantu. You see, the family, esprit y'umuryango, nicyo kintu legacy umuntu asiga niyo amaze kuva muri iyi si. Ugahora wibuka kanaka yarandeze, kandi akabereye umubyeyi, yangiriye atya, yangiriye atya. C'est bon. Murakoze cyane, my family, my first ministry. Uyu munsi tugiye kwiga ku bintu bikomeye biri sensitive. Nabisengeye cyane kugira ngo mbivuge, kuko biri très sensitive. Hari abantu biri bukoreho bikababaza, hari abantu biri bukomeretse, ariko wenda hari n'abantu dushobora kuba uyu munsi tutari bubishuti, tutazakomeza kuba inshuti kubera yuko ngiye kuvuga ibintu bikomeye. Je vous dis franchement, nanjye ndabizi ko bikomeye. Ni ukuri kubishye kumva, ariko nakwifuza yuko tutaba inshuti, tudakomeza kuba inshuti, ariko kukuri ukakumva, kuko gushobora kuguhindurira ubuzima n'uburyo ureba ibintu. Niba tuvuga ngo my family is my first ministry, ibi bintu ukaba utabizi, my dear, n'ubundi naba ndi kukubwira utuntu ngucira hejuru, nta kuri, n'ubundi ndi kukubwira, n'ubundi ugakomeza struggling mu rugo. Ngiye kukubwira ibimenyetso bitanu, ibintu bitanu, niba byarabayeho mu buzima bwawe, bikwereka yuko uri candidate wa divorce, wo kudivorsa none cyangwa ejo. Nutaba maso ngo ubyiteho, ubitekerezeho, ubifatire umwanzuro, ube conscient yabyo, hanyuma umenye uko witwara. Iyo umuntu ari muremure,
muremure cyane cyangwa se uri munini cyane ntabwo upfa kwicara ahantu hose ubonye nta nubwo umuryango wose ucamo ukushatse njya mbona abantu barebare iyo agiye kureba ahantu iyo agiye ahantu abanza kunama hari n'igihe aba yaramenyereye kunama yagira no mu muryango muremure nabwo akunama kubera iki ni reflex imuzamo kubera ko arabizi yakubise umutwe inshuro nyinshi cyangwa se arabizi yuko aramutse agiye ahagaze nk'uko isimbi agenda ahagaze yakwiboma yakwikubita ku gikuta cyangwa se ku muryango hejuru so ibi rero ni ibintu tugiye kuganira kugira ngo ube conscient yabyo nshuti yanjye twe kuba ba naive twe gufata ibintu nk'ibidahari kandi bihari you see nutareba neza ibi bintu niba byarakubayeho ndabivuga ari bine cyangwa bitanu umenye ngo uri candidat wo kudivorsa anytime ndabigusobanurira kandi ndabivuga bitanshimishije biranabishye ariko impamvu nishimiye kubikubwira nuko ndi bukubwire n'umuti wabyo nuko ndi bukubwire nuko ntumuna bisohokamo sinkubwiye ngo divorce ariko nutareba neza divorce ihori komanga ku muryango wawe ihori kugendaho iteka ryose ihori gushakisha reka nkubwire ikintu cyambere wowe cyangwa uwawe sindi buvuge wowe gusa wowe cyangwa uwawe uwo mubana kuko urugo ni urwa babiri mugabo n'umugore kandi aha divorce abantu babiri ntago burya abana ba divorce mu aho hagati nubwo baba victime y'imi divorcereze y'abantu ariko ubundi ntago biba ni babiri ni umugore cyangwa umugabo wowe cyangwa uwawe niba utagira papa wawe cyangwa mama wawe barapfuye uri muto icyo kintu ni signe ya mbere izakwereka ko you are candidate of divorce hari ibintu twirengagiza yuko ikishe papa wawe ikishe mama wawe icyatumye papa wawe batabana na mama wawe icyari cyo cyose gishobora wowe kukugeraho kije mu yindi sura ndabivuga nemye shizamanga kandi ndahamanya n'umutima wanjye yuko ibi bintu ngomba kubikubwira kuko hari igihe tuba ahantu tukaba hejuru y'umutogoto w'inkono n'ukuri ukaba wicariye danger nta muntu urakubwira ati please haguruka aho hantu uri cyangwa se haguruka wigengesere cyangwa se icara wigengesere kuri hejuru y'umwobo ibi bintu niba bikuriho uri hejuru y'umwobo kandi ndakubwiza ukuri ikintu kimwe life is spiritual ubuzima ni umwuka birashoboka ko nta muntu wabikubwiye ariko umuntu asiga ikimwirukansa ntasiga ikimwirukankamo divorce ni ikintu kidatinya ko wize amashuri menshi ni ikintu kidatinya ko uri mwiza ni ikintu kidatinya kuzi kuvuga neza ni ikintu kidatinya kugira care nyinshi ni ikintu kidatinya yuko wavutse mu muryango ukize ni ikintu kidatinya amafaranga ni ikintu kidatinya elegance ni ikintu kidatinya kuteye neza uri umukobwa w'igishongora ucaho abantu bose bakareba ni ikintu kidashobora gutinya kuri umugabo uzi gukora cyane ni ikintu kidatinya ikintu na kimwe impamvu umuntu asiga ikimwirukansa ntabwo asiga ikimwirukankamo uyu munsi we are going to deal with ikikwirukankamo nicyo tugiye kuvugana uyu munsi hanyuma tube maso ni ubyibonaho ukore assessment wicaye uri hamwe wicaye utekereze neza nurangiza ndakubwira ikintu turi bubikoreho ntabwo ndi kukwereka danger idafite igisubizo niba papa wawe yarapfuye ukiri muto mama wawe yarapfuye akubyara mama wawe ukaba warakuze umwe mu babyeyi bawe badahari cyangwa se bombi badahari icyo kintu spirit y'ubupfubyi akenshi ikunda gukura mu muntu ikazihinduranya ikavamo spirit ya divorce reka mbigusobanurire ukuntu bikora ni ukuvuga ngo hari igihe umwuka ukuriho utabushaka ko wubaka utabushaka kugira family my first ministry nitubivuga ntabwo ari ibintu bya joke nta nubwo ari ibintu biva mu kubitaka gusa ahubwo ni ibintu bigusaba imbaraga yuko ugomba kugira imbaraga zawe ushyiramo kugira ngo ibi bintu ubigereho uzabigeraho rero niba wireba ukabona uri imfubyi wabayeho utagira mama utagira papa yapfuye uri muto icyamwishe icyo ari cyo cyose ntabwo aho ngaho ndi bubijyemo icyamwishe niyo yaba yarapfuye n'indwara yishwe n'abagizi ba nabi yishwe n'icyorezo yishwe n'ibyabaye muri iki gihugu yishwe icyatumye apfa icyo ari cyo cyose
yaba yarapfuye uko yameze kose ariko yarapfuye ntabwo yabanye na mama wawe ntabwo bakureze ababyeyi bawe barapfuye icyo kintu kiragukurikirana cyatumye papa wawe abaho wenyine mama wawe abaho wenyine kiragukurikirana ukuze ikitazakwicira umugabo cyangwa kukicira umugore kizabatandukanya nicyo twita divorce uyu munsi so ako nagasinye ka mbere niba papa wawe na mama wawe barapfuye mukiri bato please hariho iki kintu tuvuga ngo my family my first ministry uzakigeraho uvunitse cyangwa se nuba no mu rugo urubemo ubabaye ubabaye wumva ari ibintu by'umutwaro bibishye iyo ni sinye yawe ya mbere iza kubaho sinye ya kabiri niba ababyeyi bawe baratandukanye divorce zahozeho nubwo tubibona uyu munsi kuva kera byahozeho umugabo n'umugore papa na mama bagatandukana ibi bintu ndongera nkwibutse ngo bishobora kukubaho wowe cyangwa uwawe uwo mubana uwo mwambikanye impeta uwo mwemeranyijwe urugendo rwo kubana umwe muri mwebwe iyo afite iki kintu cyangwa mwembi mukakisangaho mujye mwicara mufatane mu maboko muvuge ngo sheri ibizaza bikatujyaho please reka tube maso tureke kuba naif tureke ibi bintu by'imvugo iriho byo muri iki gihe my dear hano hanze hari ibintu ngo uburenganzira bwanje ariko iriya mvugo muvuga ntago muzi buremere bwawe uburenganzira bwanje mbona abantu yes ni uburenganzira bwanje uburenganzira bwawe reka nkubwire ngo abavuga ibyo bintu ababitangije n'abari inyuma y'ibi bintu barabizi ko life is spiritual rimwe na rimwe koko ni nabyo kuko uburenganzira bwawe hari ahantu hari ikintu giclaiming uburenganzira bwacyo bw'uko utagomba kuba muri urwo rugo wowe ukabururimo uzi ngo mwarakundanye n'umutipe mwarakundanye rwose mukina Romeo et Juliet murakundana rwa rukundo rwa seri ariko ibi bintu ntibitinya ntibitinya uyu mwuka wa divorce yukuriho ntabwo utinya ngo mwabanje gukundana igihe kirekire ngo mufitanye ngo pact rimwe na rimwe tukandika za tatuwaje tukaziyandikaho rimwe na rimwe tukanywana umwe akikatunda akanywa amaraso yundi ntago bibitinya nshuti yanjye uyu mwuka yukuriho byanze bikunze uzasiga iki kwirukansa ubukene buratwirukansa tukabusiga rimwe na rimwe rwose ukabugeraho ukagira ku bukire bwawe ariko naho wihishya kuya justement kuko hari ikintu ugomba gukora kugira ngo ugere ku kindi kintu rero nicyo naje kubabwira uyu munsi rwose mumbabarire ndabibabwiza ukuri wenda birashaka kuba usanzwe ubyumva cyangwa hari ahandi hantu usanzwe ubyumva cyangwa se wenda wumva udashaka kubyumva ariko nabyo birashoboka papa wawe na mama wawe niba baratandukanye baradivorsheje uwawe bakaba baradivorsheje ni igishako yes ni ibintu bibishye hari ibintu tudakunda no kwibuka mu mateka yacu hari ibintu dukunda ngo tubishyingure on pass ubuzima bukomeze ntihagire umuntu uzakuvugaho ntihagire umuntu uzakwibutsa ibya kera kuko byarakubabaje ukabifata ukabibika ahantu ariko aho hantu bibitse ni ukuri disi bivayo nta muntu utangira umwuka nimubona oxygen uyu mwuka ukuntu umeze ntabwo byoroshye kugira ngo utangire kuko urazerera gutya ariko hari abahanga bo gufata umwuka oxygen ziriya zo kwa muganga hari ukuntu bazikora neza bakaba bashobora kukongerera oxygen so niba rero nawe ubizi neza ko papa wawe mama wawe badivorsheje hanyuma ndaza kurenga njye hirya gato ukabuzi ko hari so wanyu cyangwa nyoko wanyu wa divorsheje ukabuzi neza ko mu bisekuruza byawe nka bine ndagiye aho kuko hari n'abatazi ba papa wabo noneho kumubwira sekuru hose autre chose ariko reka nkubwire ngo there is a spirit inyuma ya divorce ntabwo ari ugupfa kudivorsa nta nubwo ari ugupfa gutongana kuko hari igihe ibyo mupfa mu rugo n'abandi babipfa kandi bakaba bubakanye ariko wowe bikagutacinga cyane why kubera yuko hari umwuka uri kurekla mu burenganzira bwawo hari isezerano bifitanye nawe n'ubuzima bwawe ugomba kubanza swat ukadivorsinga niyo myuka y'ababyeyi yagiye ku babyeyi bacu kuko ntabwo tuba blaminga nabo bafite impamvu yabibateye ituruka hejuru ariko iyo tudafashe ngo dukate uwo muzi birakomeza bigakomeza no ku bana bacu so iyo divorce niba yarakubayeho yarabaye amin ku babyeyi bawe ukaba ubizi neza ko papa wawe cyangwa mama wawe iwanyu wawe cyangwa iwabo w'umugabo wawe bikaba bigihari sinababwiye ngo
ibi bintu ngo wirinde ngo uzajye ushaka umwana ufite ababyeyi ngo ushaka umwana ngo ababyeyi batapfuye no twese twabaye imfubyi kandi twarubatse nge ndiho ndakubwira gusa ngo ube maso ibi bintu byiteho kandi ubikorere usesenguzi nurangiza ubeho wigengesereye kuko nutareba neza uzasenya pay attention wikwifata nk'abandi bose wica ku rugi uhagaze wemye kubera ko wabonye isimbi yahaciye kandi igihe ndi mugufi urugi urwo rwose nducamo mpagaze rwose rimwe na rimwe no muri kwasiteri njya mpagarara nta singira ikibazo ariko nunyishinga ugahaguruka muri kwasiteri wowe uri muremure uzakubita umutwe kugaha ku modoka so rero iki kintu tube maso yuko hari ikintu hari igihe ushobora kuba wishinga tuvuge wenda mugenzi wawe cyangwa se bigenze gute ariko wowe uri umwuka wa divorce n'ubundi wowe bikakuvuna bikanakuremerera cyane rero iki kintu nukitaho ababyeyi bawe baratandukanye please wowe noneho ukore amasezerano mashyashya ndaza kubibabwira muri conclusion ariko ukinoting ahantu uvuga uti eh ibi bintu biri hafi yanjye byarambayeho cyangwa se wenda ntibyambayeho sheri byamubayeho cyangwa se twembi ntibyatubayeho ariko muri famiye yacu bibamo hafi na bugufi amaraso samaze inshuti yanjye iyo bavuze ngo damu nzito kuliko maji amaraso araremera niba ushobora kuvuka ugasanga usana so wanyu ugasana nyoko wanyu ugasana shangazi ugasana uko kuntu tugirana dushusho na niko namaraso agirana agenda umwuka uri muri famiye no uratemba ikintu cya gatatu wowe cyangwa wawe avuka ku mugore muto cyangwa umugore mukuru cyangwa se poligami umuryango ugira poligami ngewe duhuje papa duhuje mama mu muryango wanyu habamo ibene ibyo bintu uyu nguyu urumva ni umwana wa papa uyu nguyu ni umwana wa mama bene ibyo bintu biri muri famiye yanyu cyangwa se poligami nubwo yabaga isanzwe yemewe hari igihe kera gushaka abagore benshi byabaga byemewe ariko burya ni guharikwa igituma yagiye gushaka uwa kabiri nuko uwa mbere ataramuhagije akajya gushaka uwa kabiri igituma uwa kabiri ataramuhagije akajya gushaka uwa gatatu hari impamvu runaka so izo mpamvu rero turazifite natwe muri iki gihe hari impamvu nyinshi zatuma umuntu ashaka abagore benshi cyangwa abagabo benshi icyo rero nicyo cyitwa divorce kuko iyo umuntu adivorceje nawe muri iki gihe poligami ntiyemewe ariko ashobora kuvuga toke uyu nguyu yarananiye reka njyewe njye gushaka uwundi tuzashobokana uwo mwuka ukubwira kuva kuri uwo ukajya ku wundi icyo nicyo bita divorce icyo nicyo bita umwuka ukuriho kuko hari abantu bashatse abagore benshi ariko hari n'abantu bashatse umugore umwe cyangwa umugabo umwe bakabaho so niki bakoze nuko se batari bafite amadefo nuko ibyo urira kuri uyu bitarira kuri uwo so niba ubona iwanyu muri famiye habamo ikintu cya poligami gishobora kuba kiri hafi yawe papa wawe na mama wawe ukaba wibona rwose ukuri kuriho kandi ukuri kuravugwa ndabizi ko ibi ari ibintu rimwe na rimwe mujya kubana n'umuntu n'umupartenere wawe adakunda kuvuga ibyo bintu kuko ari ubuzima bushaririye bw'amateka ye adakunda ariko nubwo bishaririye bihari ariko disi bizakubaho nutabiha agaciro nutabiha agaciro nutumva ko wowe n'amateka yawe ngo ntawe muhuriye ngo ubifate ubishyire hirya iriya utangire wigire nk'aho wavutse wambaye inkweto tujya tubona abantu bavukiye mu giturage cyangwa se twese twabayeho mu bihe bya kera nta development ukabona umuntu yambaye inkweto akuze ariko yigize umuntu urusha kwambara inkweto abana bavutse bambaye inkweto bari n'abana b'iki gihe ubona bavuka tukabambika twa dukweto tw'abana adashobora gukandagira hasi akigira umuntu w'igitangaza cyane iwabo yaryaga n'intoki akarisha n'intoki adakaraba ariko uyu munsi akaba ashobora gutonganya umugabo we cyangwa umugore we ngo arya adakarabye intoki ukabona umuntu yagize ibintu intambara please reka mbabwire mureke twiyoroshye twiyoroshye turi abana urakandagira hasi induruzi zikavuga hari ibintu ureba ukabona there is a spirit behind iki kintu kiri gukorwa ariko tukivugeho iki kintu niba iwanyu habaho ibintu byo guharikwa ibintu bya poligami nyine byo gushaka abagore benshi you are candidate ya divorce ushobora wowe kutabishaka ariko mugenzi wawe
akabishaka. So be aware, ba maso iki kintu ukitegereze, ndakubwira ukuntu uyu mwuka barwanya nawo. Akariho karavuga, ntukabeho nkaho ibintu bitariho, kuko iyo biriho biba byarabayeho. Iyo yaba ari naivete, kwaba ari ukwirengagiza cyane uramutse ubayeho nkaho bidahari. Hey, ntabwo ari byo, birahari. So niba koko ubona uvuka mu muryango ufite poligami, ndavuga kuri wowe cyangwa mugenzi wawe mu bana, bishobora kutaba kuri famiye yawe direct papa na mama, ariko bikaba biri kuri ba tante, abaso wanyu, abanyoko wanyu, bishobora no kurengaho. Niba ufite amakuru ukabyumva no kuri basogokuru aho hejuru, so aho hose ugomba kuba maso ukavuga ati aka kantu niba kandiho I'm candidate wa divorce nkora iki. Ibi nibyo turi bwigeho uyu munsi. Ikimenyetso cya kane kizakwereka yuko uri kandida wa wundi ariko kandida uri hafi aho ngaho wa divorce, ni ukuba waravutse mu buryo butateganyijwe. Aha ngaha ndavugira aba bana bavuka kera babitaga ibinyendaro, ariko uyu munsi ntabwo iryo zijambo tukirivuga. Ndakakwibukije gusa, sorry, ndabizi iyo kijambo kirabiha mu mutima, I know, ariko ukuri kurahari. Niba uzi ko wavutse muri ubwo buryo ukaba waravutse, ukuri kurahari. Ushobora kuvuka uri umwana w'umupadiri, ndabivuze, ariko birahari. By the way, uri umwana w'umupadiri cyangwa se papa na mama barakinaga iby'abana, igihe kikagera bikavamo umwana, bikavamo umuntu ari wowe cyangwa se uwo mubana. Bibaho, ibiriho biravugwa. Gusa icyo nemeranywaho, nubwo bitaba byateganyijwe ku bana b'abantu, ariko nta muntu w'impanuka imbere y'Imana ubaho. Iyaza kuba iyo mpanuka ibaho, ari abantu benshi twari busabire iyo mpanuka, bakeneye abana babasengera ijoro n'amanywa. Ariko ntituri bubuze yuko hari bamwe babasengera babategereje babakeneye, ariko hari n'abandi bari kubatsindagira muri toilette uyu munsi cyangwa bari kubaniga. Hari igihe ushobora kuba mama wawe yarakunywereyeho imiti inshuro nyinshi ngo inda yawe ivemo ikanga. Wow, congratulations, uri umuntu ukomeye. Uri umuntu ukomeye, ntabwo ari impamvu yawe yo kurira. Ariko uyu munsi turiho turavugana kuri divorce. Niba uri umwana wavutse muri ubwo buryo cyangwa papa wawe yaravutse muri ubwo buryo, ukaba warisanze uri aho. Gusa hari abantu bavuka, hari abantu babayeho bapfundikira amateka yabo, bayaca hejuru badashaka no kubitekereza. Nyamara umuntu asiga ikimwirukansa, ntasiga ikintu kimwirukankamo, n'ubundi kizahora kireklama uburenganzira bwacyo ku buzima bwawe. Nibyo bizatutumba bikazabyara one day divorce cyangwa se kuba mu rugo udafitemo agaciro, cyangwa ukarubabariramo, ukaruruhiriramo, nturwishimiremo. Kubera iki? Kubera ko you are somehow mu mwanya utari uwawe, nta burenganzira ufite aho hantu. Ariko ndaza kukubwira step ziguhesha uburenganzira aho hantu. Just kumenya uburenganzira bwawe. Hari igihe umuntu, umwana iyo akiri muto, kubera kutamenya uburenganzira bwe, arenganywa, akarenganywa n'abaja n'abagaragu b'iwabo. Ariko uko agenda akura amenya ubwenge, niko areklama uburenganzira bwe, nta muntu wongera kandi kumuvogera. So ibi bintu rero turi kuvuga hano, ntabwo nifuza yuko tuba naive ngo tubirenzeho, ahubwo ndifuza ko tubifayitinga. Hari system ebyiri nkunda kubibwira abantu tuba turi kumwe kenshi. Hari fight, you have to fight or to fly. Uzifuza kwambara amababa ukaguruka, cyangwa se uzambarira urugamba ufighting, urwane n'ibintu uriho uracamo. So iki kintu niba wisanga uri umwana umeze gutyo, mu bana batanu ukaba urimo, mama wa hari ukuntu yagiye ahantu mu rugendo cyangwa papa wakajya mu rugendo, hakinjira umuntu mu rugo ukavuka muri ubwo buryo butateganyijwe, ukaba uri mu rugo rw'abana benshi ariko mudahuje papa, bibaho kandi si igitangaza, si n'ipfunwe, si n'isoni. Iyo byabaye bikabyara umuntu w'umugabo nkawe cyangwa umugore nkawe, we are proud of you. Ariko that spirit ikuriho, ugomba kuba aware ukarwana n'iki kintu. Yongeye navugaga ngo wa mwuka wo kuba waravutse utateganyijwe, rimwe na rimwe hari n'abantu baba mu rugo bakaza gutyo, just ababyeyi bacu ntago babitubwiye,
kubera kwanga kudukikomeretsa aravuga ati okay ariko hari banyira nzamurerera ikimana yamumpereye benshi banyira nzamurerera ikimana yamumpereye nabasenzamurerera icyo imana yamumpereye bajya mu bandi ngaho yamazina araho nyine yo kwerekana ko uraje nyine nose tukugenze gute ibyo bintu uyo spirit ishobora no kukubaho uri no mu muryango wa papa na mama uri n'umwana wo hagati ariko baravuze ngo tureke aho kubyara ukajya kubona ukabona uri itokeje uraje so ibyo nabyo mu bana binyuma nyuma cyane bavutse nyuma y'imyaka myinshi hari igihe ujye usanga iyo spirit ikuriho ubizi cyangwa utabizi bimwe na rimwe ababyeyi bawe bakaba batarabikubwiye cyangwa n'uyu munsi ukaba uri kumva ibi bintu uvuga uti nge sinabizi by the way banapfuye nkiri umwana ntibanabimbwiye you see cyangwa se barahari ariko mama ntiyavuga iyo sije ibyo bintu byose ndaza kukubwira ngo ushobora no gusipoza ko bihari ukarwana n'uwo mwuka ntacyo bigutwaye yes akantu kanyuma niba papa wawe na mama wawe barabayeho umwe akagenda akabiyongiyo kera hari ukuntu bagendaga niba ari ukujya gukora iki sinibuka ukuntu bagendaga bagiye gushaka ubuzima akagenda akabayo agatinda ashaba agatandukana batananganye ari ubuzima tout simplement ariko icyo kintu cyamujyanye kikamujyana kikamukurira iruhande rw'uwo bashakanye ntabwo ari coincidence nta nubwo ari ibintu byapfuye kuba nta nubwo ari accident ni ibintu mu isi y'umwuka biba bipanze bisetinze bikakuvana n'umugabo n'umugore bicarana rwose nta kintu bapfuye bagahaguruka bombi bati ngo uzi n'ibindi nuko sheri waretse tukajya gusaba divorce twibereho ukuntu dushaka hari n'igihe kubera ubuzima muri iki gihe ushigaye ubona icyamunara bibariho n'ibindi bintu mugahita muvuga mutoke reka dutandukane twebwe tubwire abantu ko twatandukanye that's a spirit divorce ni spirit ni umwuka singa y'abantu babona urugo rumeze nabi bakajya mu bapfumu uriya muntu wagiye mu bapfumu aba yarenze abandi bantu aba yagiye kuri step yo kumenya ko urugo rwabaye umwuka ibibazo bari guhura nabyo biri mu mwuka nuko wenda yibeshye umuryango kuko mu bapfumu kwa satani ntabwo bubaka satani yigeze ari mu muryango nta n'uwo yaremewe icyo gukorera nyine aguha ibipfa kukuzibisha amaso ngo ugire ngo byabaye byiza ariko hatutumbamo ikindi kintu amahoro atangwa na Yesu urugo rwiza rutangwa na Yesu gusa yakagombye gushakira igisubizo handi uwo muntu watangiye kumenya ngo agiye mu bapfumu byakunda utangiye kugera mu kuri gatoya ntabwo wayobye kuko wakubwira izindi mbaraga zagufasha ziri spiritual byashoboka so ndabizi ko abantu bagiye mu bapfumu cyangwa bafisinze ibikorwa by'umwuka mu bundi buryo murabasha kunyumva neza ibi bintu ndi kuvuga umuntu wa nyuma rero navugaga n'abantu imiryango yanyu yabaye bagasaba divorce ku neza cyangwa se bakadivorcingwa n'ibihe n'ubukene n'ibintu bitandukanye iwabo w'umugabo bakaza bagafata umwana wabo iwabo w'umugore bakaza bagafata umwana wabo kwa papa wawe mukajya kurererwa iwabo wa mama wanyu kubera ko papa wanyu atari afite ubushobozi icyo kintu cyabayeho inshuro nyinshi kibaho ndabizi hari abari kunyumva iki kintu bakacyumva cyane hari igihe mwarereye uyu wabo wa nyogokuru mama wawe akaza bakamuzana iwabo wa nyogokuru kuko papa wanyu adafite ubushobozi papa wanyu akaba ari aho gusa ashinzwe kugenda atorongera cyangwa ngo yagiye gushaka ubuzima niko abantu babyita mu kinyabupfura cyiza ariko burya spirit yo gutandukana iba yinjiye mu muryango wanyu so tugeze ku gisubizo cy'iki kintu tubikoreho iki rero tumaze kubimenya yuko bihari ikintu cya mbere ugomba gukora nuko ugomba kuba umudetaya ntabwo ugomba kugendera kuri kamere zawe na process abandi bagenderaho ngo urakazwe n'akantu ariko kose urekla mu burenganzira bwawe mu buryo ubwo ari bwo bwose bwa details ngaho akabayeho kose ushake ko ibintu bikorwa uko byakagombye gukora kuko iyo uriho umwuka ibyo bintu bitanu nawe mbabwira kare ntabwo ujye ushyira ibintu mu mwanya wabyo ngo bikunde ukora iki hakabaho ikindi ki ugavuga ngo hateganyijwe ubundi bintu byakagombye kugenda gutya uzahora muri byakagombye iteka n'utamenya aya mabanga ndi kukubwira kuko
deja mu bana hari itegeko ritabemerera kubana riri quelque part mu mwuka. Niyo mpamvu kugira ngo iri tegeko turivuguruze iki kintu be aware, aba conscient, bamaso umenye ngo wowe ugeze ku muryango kandi uri muremure unamaho gato. Ca bugufi ibintu amadosiye amwe namwe mu rugo ntukayatraite nk'uko isi ibiteganya cyangwa andi mategeko abiteganya. Rimwe na rimwe jya woroshya imijinya yawe, kontrola umujinya wawe, kontrola uburakari bwawe, kontrola kwikubita kwawe, kuko uzisangana utu tuntu inshuro nyinshi, two kwivumbura, two kwikubita, two kurakazwa n'ubusa. Sometimes wenda ukarakazwa n'ibiri byo, ariko ikintu icyo ari cyo cyose kitagenda neza kiragusanze itinga ukumva kirakuremereye cyane, kandi wenda hari abandi bantu babanye n'icyo kintu kandi ubuzima bugakomeza. Icyo gihe iteka uwo mwuka ukuriho n'iryo tegeko rikubwira ko ibintu bitagomba kugenda neza, rya divorce niryo riza rikakuremereza. N'igihe mugenzi wawe acecetse, wowe ya maso ya divorce akwereka ko bikomeye. Rimwe na rimwe natakubwira ngo sohoka, uzabera mugenzi wawe mubi, umutote kugeza igihe wenyine ahagurutse akagenda. Murarwana n'imyuka, murarwana n'umwuka ubarimo ubavugaho divorce ijoro n'amanywa. Ako kantu bamaso utu detail twose tubera mu rugo. Deuxièmement, ba umunyamwuka, kuko ibintu uri kurwana nabyo biri mu mwuka. Mbabwira inshuro nyinshi ndongera mbisubiremo yuko umuntu agizwe n'ibice bitatu: body, soul, spirit. Umuntu agizwe n'umubiri, umuntu agizwe n'ubugingo aribyo twita umutima mu Kinyarwanda, umuntu agizwe n'umwuka, umwuka the spirit, wa wundi utuma abantu baterekera, wa wundi utuma abantu basenga igihe ibintu byari bimeze nabi bikamanuka bikamera neza. Aho rero ndakubwira iki, kuba umunyamwuka, spirit yawe, umwuka wawe cyangwa wa mugenzi wawe ukonekse hehe? Abantu bakunda kujya mu bapfumu ndabizi baranyumva, hari ukuntu babasaba amazina y'abantu y'ababyeyi n'abasekuru somehow, nabo bavukana somehow. Ibyo bintu iyo babigusabye be nabo ni ukugira ngo bakonekte CV yawe, background yawe mu buryo bw'umwuka, barebe neza balokalize ibyo mwizeraga, ibisekuruzo byawe, wenda abakurambere biwanyu ubaturishe, kuko urumva ntago wabafashe neza kugira ngo bakwemerere kubaka, wenda wanagiye kubaka utababajije. You see, wowe wapfuye gukundana ariko ntiwaruzi ko babanza bakabaza abakurambere. Icyo rero kiriho, ibivugwa biriho biravugwa, mureke tubivuge. Wowe uricaye aho ntuzi n'abakurambere aho baba, ntuzi naho bibarizwa. Inzira y'ubusamo ya bugufi, fata spirit yawe uyikonekte ku mwuka w'Imana, ukonekte kuri Kristo Yesu waducunguye ku musaraba, watubambiwe, wavuze ngo turi abana b'Imana, kuko abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi, yabahaye kuba abana b'Imana, kandi niko turi. Nubwo tutabyawe n'inyama n'amaraso, ariko turi abana b'Imana, twabyawe mu bise by'amaraso ya Yesu Kristo. Rero icyakorohereza, take your spirit uyikonekte kuri spirit y'Imana, uzayikonekta kuri spirit y'Imana uyicishije mu mwuka wa Yesu Kristo. Ibi bintu cyangwa mukabyumva ndabigusabiye mu izina rya Yesu Kristo, because niba ugejeje video aha ndavugana na spirit ikurimo, ndategeka umwuka wose wa Satani utuma utubaka, I release fire mu mbaraga mpabwa n'amaraso Yesu Kristo, mu burenganzira mpabwa n'ijambo ry'Imana, ndategeka umwuka ukuriho utuma utubaka, yaba uw'ubupfubyi, yaba uwo guharikwa, yaba ya indi yose tumaze kuvuga, ndayikubita hasi mu izina rya Yesu. Be aware, nawe ukore ibi bintu nk'uko ugomba kubikora. Nakubwiye ngo spirit yawe uyikonekte n'Imana, ushushanya akantu, ufate urupapuro, ufate wowe yo body, umanuke ufate iyindi kolone ya soul yawe,
umutima nama cyangwa se umutima wawe hahandi haba ubwenge haba ubuhanga handi haba ubushake handi haba bwa bwenge nyine butari iki kibiri twambaye hanyuma umubiri wawe ntago ari ibintu bisanzwe ku mugabo wawe wagukunze rimwe wakubonye kuri igitangaza atangira kukureba kumva ntamvi akigufiti nta bushake akigufiti wari muzi ko umwuka wa divorce utera uburemba akananirwa kurongora umugore yashakanye nawe cyangwa umugabo nyamara bikaryoha handi hanze bikaryoha uwo ni umwuka wa divorce wo guharika no guharikwa uri kukugendaho so hagarara ufata umwuka wawe witandukanye n'imyuka yo mu muryango wawe nakunze kubivuga ngo niba ari papa wawe cyangwa mama wawe nabo hejuru gato cyangwa aba relatives b'ababyeyi bawe itandukanye n'imyuka yawe mibi yabagenzeho wowe fata amavuta ya elayo uyu mwanya rero ngiye kuba utwastis umuti ndawuba nakunda umupfumu ndumukozi w'imana ibi bintu birakora fata amavuta ya elayo wild olive uyisengere aho iri hose ushyire mu gahanga uvuge uti jyewe kanaka nitandukanije n'imyuka igenda iwacu kwa kanaka na kanaka harimo n'abantu batazi ababyeyi babo disi batazi papa yarinde mama yarinde ukubyumva ko ariko kose twese niko tubyumva nta wapimishije ADN nta nubizi rero uvuga uti ngiyewe nitandukanije na papa wanje icyo gusa na mama wanje n'imyuka ya divorce igendaho nitandukanije nayo mu izina rya Yesu kugira ngo nibajya kukulokaliza iyo myuka igiye kugushaka ikubure shyiraho amavuta mu gahanga kawe abeho nka tatuwaje mu isi y'umwuka barabizi ibi bintu ndi kukubwira barabizi ko bikora uvuga uti jyewe sinzatandukana nabo nabyaye nabo bazankomokaho bose uyu mwuka mwubakuyeho mu izina rya Yesu urabuciye akagozi ufata amavuta ya elayo usige ku mukondo wawe ndabizi ushobora kuba uri kubyumva ibi bintu ukavuga ngo bikore cyangwa se niba unabyumvise ukaba wumva utashaka kubikora none ureke hari abandi bantu nzi bari kubikora ufata amavuta ya elayo usige ku mukondo wawe uvuge uti mukondo ni ikintu gikomeye niho hantu umukungwe wawe ufatanyiriza na mama wawe uvuka abaganga barawukase na uyu mwanya mu isi y'umwuka fata amavuta usige ku mukondo wawe uvuga uti nitandukanije n'iminyuka yose yo mu miryango twabyumvikanye ko ushobora kuba atari papa wawe na mama wawe ariko bikaba ari quelque part handi hafi aho itandukanye n'iyo myuka wowe itandukanye n'iyo myuka ikugendaho wowe cyangwa kuwo mwashakanye nabyo birashoboka kuko mwabaye umwe mwembi biba bikibariho mbibaye byiza mubikore muri kumwe mwembi ariko niba umwe akaba atari kureba iki kiganiro cyangwa akaba atabyumva wowe byikorere kuko niba wowe uriho umwuka wo gusustaining uzakomeza umusengere nawe niba yarakubanye intare cyangwa akaba umwana mubi ujye umenya aho bituruka nturwana urugamba mu mubiri kandi urugamba ari urwo mu mwuka wikomeza kumutota no kumubwira amagambo ahubwo senga ufate uwusige ku mukondo wawe uvuga uti nitandukanije n'ibisekuruza byanjye bindondora bimvugaho divorce imyuka yose ireklama divorce ku buzima bwanjye nonaha nitandukanije nayo mu izina rya Yesu ukate iyo myuka nurangiza ufate amavuta ya elayo wongere usige kuri kano gatoki kano kambara impeta buriya hari abantu kera bavukaga ugasanga hari nk'umuntu bagushyingiye quelque part aribo twita abagabo ba nijoro abagabo ba nijoro nubwo ntabavuzeho aba bantu basenya urugo hari igihe wisanga ubana n'umugabo ako kantu tukagira ka gatandatu ubana n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe today ari kukarara uri gusambana nijoro ukaba hari umuntu mujya mukorana sex yaba umugore cyangwa umugabo mukaba mukorana sex nijoro uwo muntu bamwita umugabo wa nijoro le mari de nuit ashobora kuba umugore cyangwa umugabo uwo muntu iteka ntabwo akunda ko urugo rwawe rumera neza azakwica cyangwa se atume urubamo nabi cyangwa atume udivorce ya myuka yose nababwiye ngo ibi bintu bya divorce iyo bikubuze ngo udivorce ku bushake bwawe biraguhiga ngo bikwice niyo mpamvu tugomba no kureklama kubaho tukaramira mu rugo tukazirerera abana tukabaho twarangiza tukazanapfa igihe cyo gupfa kigeze not ibintu byo gukenyuka
kubera just Satani yavuze ngo dupfe turabyanze mu izina rya Yesu. Shiraho amavuta kuri uko kuboko kurutoki uvuge ngo isezerano ryose naba mfitanye n'umugabo wa nijoro cyangwa umugore wa nijoro ndaryiyambuye mu izina rya Yesu. Hari abana bavukaga umukecuru akaza ngo nje kureba umugabo wanjye cyangwa umusaza akaza ngo nje kureba umugore wanjye ngo umugore wanjye yavutse muri uriya rugo. Hari ibyo twivugiraga uzi ngo ni just umuco cyangwa kuvuga, ariko pay attention, nta kintu ntandura ivugira ubusimusozi. Hari ukuntu bushyingiwe mu mwuka. Uyu rero uri hano bazifuza ko mutandukana kuko ntabwo azwi n'isi y'umwuka. Rero itandukanye n'abagabo banijoro n'abagore banijoro, nibugiro tusambana, nibugiro ta hari umuntu mwakoranye ubukwe mubana nk'umugabo n'umugore mu nzozi, ni umugabo wanijoro cyangwa umugore wanijoro, iyambure ayo masezerano, shyiraho ku rutoki uvuge ngo nitandukanije nawe wa mugabo we mfite quelque part, nitandukanije nawe wa mugore we mfite quelque part mu isi y'umwuka, ureklama ko nge ndi umugore wawe, umbuza kuba muri uru rugo amahoro n'ibyishimo, nitandukanije nawe mu izina rya Yesu. Rikongeraho mu izina rya Yesu kuko nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru no hejuru y'ijuru no munsi ryo gukirizwamo uretse izina rya Yesu. Nta rindi rero sinzi ubwo niba wowe uri bubyitandukanye utavuze Yesu, I don't know. Ntabwo njyewe aho ngaho mpazi, nzi yuko izina rikomeye twahiriwemo agakiza ari rya Yesu. Rivuge n'ushaka kuvuga Yesu cyangwa Yesu nta kibazo, ariko bitandukanye n'iyo myuka yose. Nurangiza icyo gikorwa ucelebrating wamamaze mu isi y'umwuka ubivuge uti jyewe isimbi rya Yesu ndi umugore wa Irambo na Hervé agreye mu mubiri mu mategeko no mu mwuka. Iryo tangazo uribahe mu isi y'umwuka, uribwira uti ndakumenyesha neza yuko jyewe nasezeranye hano. Abatarasezerana mu bana mutarasezerana nababwira ngo biroroshye umusengera n'igihe kubera uwo mwuka muba mwarakundanye umugabo cyangwa umugore akanga ko mujya gusezerana. Kubera iki? Umugabo wa nijoro hari uburyo mu mwuka adashaka ku usezerana nawe, hari ikintu cy'intimidation afite atakubwira gituma mudasezerana. Rero niba mutarasezerana cyane cyane baba hanze hari igihe bibaho nyine nta mitungo nta biki mushaka kurwanira na hano wenda uri umugore wa kangahe dono, ariko niba ushaka gutangira ubuzima bushyashya iki kintu ugomba kugikora. Mubwire muryoshya ryoshye ubisengere ubanze witandukanye n'ibyo bintu urebe numara gukora iri sengesho inshuro zingahe azakubwira ngo ngwino tujye gusezerana. Nimumara no gusezerana nabwo ni urugamba kurundi. Ibi ni ibintu umuntu akora buri gihe kenshi. Iyo utangiye kubona mu rugo ibintu bitangiye kumera nabi, ongera ukore rino sengesho witandukanye usenge mu buryo butandukanye. So harimo gusenga, harimo kuganiriza your spiritual father or spiritual umubyeyi wawe mu mwuka, umuganirize umubwire ibintu biri kukubaho, umubwire uko ibintu biri kugenda, ugire umuntu mukuru cyangwa uwagufasha muri ubu buryo bwose butatu kugufasha kumenya kulokaliza bino bintu neza, uburyo ki wabihandolinga n'uburyo ki wabigenza. Ibi bintu birareba n'umukobwa cyangwa umusore watinze kurongora cyangwa utararongorwa, kuko hari igihe utinda ari uyu mwuka musaza wo munsi y'umwuka udashaka yuko urongorwa cyangwa ujya kubana n'undi muntu. So ndabashimiye cyane, murakoze. Nakagaruka hano ku Isimbi rya Yesu TV.